mwakoreragamo, mwahimbye rwose? Zirahari rwose, turazifite pe. Ikuba ku mutima ni nk'iyihe, mubyeyi? Bene nyiri ingeri zamwe nawe. Muteze yombi. Ndewe nawe uritera ndacu. Aramvumbije wese. N'iyindi: turabagororangingo, turabaganiza intwari, turabatarama ibwami, turabasana amasenga inyurwa n'amajwi yawe. U Rwanda rugize intwari, urwogereje ibikarama, urwogeye mu nyamba, intore ziraba amaso we, mahanga murabe maso. Ntabwo nongera gushyira mu kindi. Ukaba umutaramyi koko. Yego. Ibitaramo rwose byabaho kumva nawe ubwawe utari muri iyo korali. Ariko kubera yuko nk'abafana b'umupira na icyo gihe bajyaga gukina, ukaba umufana wabo tibeku. Ariko bivugwa ko koko Filipo hari ikipe yashinze Gatagara icyo gihe, yitwaga gute? Inki? Mu gihe umupira w'amaguru wadukaga, bivugwa ko Filipo hari ikipe yashinze. Ego, umupira wumva, uwo mupira we, umupira wa kwa Butera bwa Nturo. Butera bwa Nyirimigabo hano ku Karweru, yari shefu wacu. Yari itorero rya, iryo ryari itorero rye. Ni naryo. Barimo ba data, barimo ba data wacu. Ryari ishyaka ry'umwami Rudahigwa rero. Rikaba urungano rwa ba Butera. Kuko barakinanaga nabo yabaga barimo. Oya, niwe ntore twagize ihiga izindi, niwe muntu uri ku mafaranga yo mu Birigi muri Congo. Butera. Bwa Nturo. Nuko reka ngusobanurire byose, ndabizi. Aha. Oya rwose, iyo bageze ku isoko si kuvoma ukacurura. Naho ubundi rero inganzo nyarwanda ntacyo wayinganya, ababyeyi, ntacyo wayinganya. Hari igihe njya mbireba nkavuga nti byari uruhanika. Ariko si ubona gute kiliziya iyo uyihuje n'injyana gakondo, kiliziya yaba yaratumye umuziki nyarwanda utera imbere, cyangwa wasushe n'ujya mu bya kiliziya twibagirwa bwa buhanga bw'abanyarwanda? Maze kiliziya ikaba yari yatumye tudakomeza imihango twakoraga nyine y'imikino, irarengana. Kiliziya irarengana rwose. Kiliziya byose byatewe n'ubuyobozi butabyemera, bitabishaka. Gusa ntitwari dufite itorero aha ngaha, ariko uyu mugore gitifu aziye akabyanga. Gitifu wacu wo kagari yahise abyanga. Ubundi twari dufite itorero hano rwose. Rero babyanze tuhita tubireka. None no kwisazira rero sinzawe. Sasa ubona kiliziya hari icyo yahungabanyije ku muziki nyarwanda cyangwa injyana nyarwanda? Oya, ni ukuri. Kiza se ihungabanya iki? Nta Kiza gihungabanya. ni Imana. Yazanye solfège. Rwose. Ni ukuri, kiliziya Igenda nta neza. kibazo. Ni ukuri. Okay, n'ubu ubona twasenze ihuza abantu. twavuye ko nyine n'indirimbo nziza tuba tuzirimo tuziririmba cyane. Ese Mungu ntabwo yatumye twibagirwa gukeza abazimu bacu tukajya mu batagatifu? Oya, nimuhira njyayo iwanjye kuko sinshaka kuzarwara imitsi. Usanga nizereza rwose mbyina, nashinze imizi nzenguruka iyo nzu yanjye. Nkumva rero mvuga mpamagana akanyavuga nti: "Ngwino duhamirize dukine de papare." Sibyo? "Ngwino dukine." Kuko se yarayoboye. Ni itorero rwose ryagarutse. Yarayoboye intore zo kwa Filipo. Data ni Kuko urumva yari ari mu basigaye batojwe nabo hamwe na Butera bwa Nturo. Aza Barakoranaga nyine. Nk'inararibonye uje gutoza itorero. Filipo yazamuye impano nyinshi cyane. Inde? Padiri Filipo. Filipo. Imana iba Yarerekwaga, yazaba icyo yakubwiraga, Imana yarakiriye mama we. icyo yakubwiraga warakibonaga. Ubona utandukaniye n'abandi bakoroni cyangwa na bene wabo baje badukoroniza? Uyu we yari yarigize Oya, sinzi we n'ubundi Imana. Yari yaraguze ubwoko, yitwa umunyarwanda kandi Yari atakiri umuzungu. We yari Umunyarwanda. Nawe umuzungu se Oya, uragira ngo yanashyinguwe. Uko inaha ngaha mu bwo amoko ahari. Yababwiye ko Iwabo hano niko ni bimeze. heza. Ino mu Rwanda. Yaguye mu Bubiligi. Iyi yaje guhambwa inaha. Yaje guhambwa Iyi mushiki we mu niwe waje kigo cyari amuherekeje. hariya. Mushiki we. Yari afite ubwenegihugu bw'Ubunyarwanda. Yahuzaga abantu gusa, nicyo nkubwiye. We, data, Imana izaba yaramwakiriye, ariko yaramwakiriye kuko ibintu Ku gukunda igihugu, mubona ari iki twakwigira kuri aba ba Rugigana baje bagakunda igihugu kuruta twebwe bene cyo? Bariya baje, sinzi, sinabibabwira kuko ntigeze mbibona batarazi ino, ariko Filipo we ibyo yakoze ndabizi. Ukuri kw'Imana, ndetse Imana Azana bene wabo, yakoze abaha ibikorwa akazi. cyane, akora ibikorwa byiza. Aradukunda, turerera abana. Aradufasha. Ubu Mana. twese abana bacu ni Filipo, kandi abana bacu nabo bameze neza, urumva? Yampaye akazi rwose. Abo bana nkubwira bose nabarihiriye nkorayo, urabyemera? Ubu bameze neza bose. Ntacyo babaye nyine. Uko ari barindwi bose sinabibabwira, ubu bameze neza. Filipo aruhukiye mu mahoro. Imana izaba yaramwakiriye ni ukuri, ndetse nako yaramwakiriye, nkubwire ibintu asize akoze gatagaragara. None sitamwakira biriya bintu.